Yes, noneho nguhe ikaze hano kuri Samisho, ko aho uri hose kabisa umeze neza, by'umwihariko nimba uri umukunzi wa The Forest, agasobanuye kabisa, imwe muri filime navuga yuko zikunzwe cyane, imwe muri filime navuga ko dushoje umwaka wa 2023 ariyo filime ya mbere iri on the top, imwe muri filime navuga yuko dusoje umwaka wa 2023 iyoboye izindi zose, imwe muri filime navuga yuko kuri YouTube nyinshi z'Abanyarwanda niyo filime yahoraga on the top. Navuga yuko umwaka wa 2024 bigiye kwinjira se bimeze bite? Ngira ngo turi kuri episode ya kabiri, ku cyumweru ni episode ya gatatu. N'ubundi turigarukiye aho tugiye kuba tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye kuri The Forest. Ni byinshi mukeneye kuba mwamenya kuri The Forest, ni byinshi mushaka ko byakongerwa muri The Forest. Ngira ngo ni ibitekerezo byanyu kabisa tugenda tugarukaho, ndetse tukagenda tubiganiraho, tukagenda dutanga ibitekerezo kuri zimwe muri filime kabisa zikunzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka nguhe ikaze nimba uri mu Burundi, mu Rwanda, abari United States, abari Aziya, aho uri hose kabisa tugiye kuba tumenya byinshi. Twatangiye iyi filime kabisa tubona umukobwa mwiza Nyambo ashimutwa. Ese bimeze bite? Ese tugiye kuba tureba episode imeze gute? Ni filime navuga yuko igiye kuzajya isohoka kuri YouTube, ikaba isohoka rimwe mu cyumweru. Ni imwe muri filime kuri ubu ngubu hamaze gusohoka episode zigera kuri ebyiri, ariko navuga yuko zose zabaye successful. Turaza kuba tubigarukaho byinshi bigiye bitandukanye kabisa. Yes, ni filime iri gukinirwa mu ishyamba rya Jigijaga. Ngo ni ishyamba kabisa iyo winjiyemo usohokana ubutunzi cyangwa se ugasohoka umutwe wawe wamaze kuba wacikaho. Ni filime kabisa ngo irimo inyamaswa mbi cyane, ikaba ari inyamaswa bita soroba. Ngira ngo ni byinshi mwagiye mubibona muri episode ya mbere. Twatangiye n'ubundi hashimutwa umukobwa Nyambo, ndetse dutangira hari umwana barimo bahiga, umwana kabisa ndetse ari we ngo watumye ibi byose biba kuri bano basirikare. Turaza kuba tuganira: ese Nyambo bimeze bite? Ese iki gisimba cyangwa se inyamaswa yaje kuba imukorera ibiki? Ese turaza kuba tubibona muri episode ya kabiri, cyangwa se turaza kuba dutegereza nimba yenda? Ngira ngo murabizi yuko filime zitwika cyane akenshi tubona kabisa final cyangwa se igikorwa kibamo hagati, ubwo nimo hagati yenda akenshi nicyo dutangira na episode filime zikomeye. Ngira ngo ndakeka yuko kabisa waje kuba usobanukirwa nimba turaza kuba tubona Nyambo muri episode ya gatatu igisimba kimurya, cyangwa se turaza kuba byose tubibonaho. Ndaza kuba nkubwira byinshi. Bamwe mu bagiteri kabisa, ni imwe muri filime irimo abagiteri kabisa bakomeye cyane. Tubonamo Nyambo, tubonamo Bigiyo Bijya kabisa, umwe mu basaza kabisa bamaze kwigarurira industry hano mu Rwanda, tubonamo Nyakse, tubonamo Rufonsina, tubonamo benshi bagiye batandukanye kabisa, tubonamo, twumvamo nako kuko impyisi soroba ntimurayibona, inyamaswa soroba benshi ndetse bamaze kuba bavuga ati ni soroba. Ese mwari mwamubona? Ngira ngo iyi filime tutarajya kure hari ibitekerezo mwagiye mutanga kabisa mwifuza ko byaba byakubahirizwa, turaza kuba tubiganiraho, ariko ni nako kanya. Ngira ngo benshi mwagiye mugaruka kuri ino filime mukibaza: se kuki turi kubona iyi filime mu by'ukuri title yayo cyangwa se uburyo yanditsemo ko ari filime kabisa iteye ubwoba, ariko benshi ngo mukayireba mukabona ibintu biri kunyuramo ntabwo biteye ubwoba? Ese ni iyihe mpamvu? Bamwe bakavuga ati hari aho twari tugiye kubona iriya nyamaswa soroba, tuza kuyibona itanateye ubwoba. Ngo bashaka yuko bayibona iteye ubwoba. Ni iyi filime benshi batangiye kugenda bayihuza na Wrong Turn kabisa. Ngira ngo abenshi mwatangiye kugenda muyibonamo Wrong Turn. Bamwe bakavuga ati se ko ifite title iteye ubwoba, ariko twaba turi kuyibona, turi kubona abasirikari nta mbunda ngo baze kuba barasa inyamaswa, ese bimeze bite? Ngira ngo ibyo ni ibitekerezo mwagiye mutanga, ndetse nkeka yuko 100% muri kugeza wenda nko kuri episode ya gatanu, kuko direct kuba baratangiye gusohora episode, hari zimwe baba barakoze. batarabona ibitekerezo byanyu, ariko iyo mwabitanze kabisa bigenda byubahirizwa. Abari basabye yuko kabisa iyi filime yaza iteye ubwoba n'ubundi, ndetse ibikorwa byabo bikaza biteye ubwoba, mukabona abasirikari barasa, mukabona iriya nyamaswa yaza byibura tukanabona yuko iteye ubwoba. Ubwo ni ibintu by'ibimasike n'ibisura utamenya ukuntu bimeze, ariko icyo navuga ni uko ntashimira kabisa aba team ya Soroba Films kabisa yaje kuba itekereza kuri ino filime. Ni imwe muri filime zanditse neza. Ikintu kigiye kuba, ngira ngo no kuyikina muri kubona yuko bari kuyikina neza nk'ibisanzwe. Ngira ngo benshi mwari mwagiye musaba subtitle, nimba ari Igiswahili bavuze kikandikwa, nimba ari Icyongereza bavuze kikandikwa. Ngira ngo ibyo ngibyo kabisa navuga yuko nimba ngira ngo team ya Soroba harimo bamwe bashobora kureba iki kiganiro, ngira ngo icyo ngicyo mwagiye mugisaba muri benshi. Navuga yuko mushobora kutazabibona muri episode ya gatatu, yenda byahise biba, ariko ndakeka muri episode izakurikira kabisa, byibura guhera kuri gatanu. Icyo nabwira ni uko mu cyumweru tugiye kuzajya tugenda tubona episode imwe. Uko muzagenda muyikunda izagenda iba episode ebyiri. Ngira ngo ni igitekerezo cyiza kabisa. Ngira ngo mwabikunze ubwo hakinwaga Maître Nzovu ndetse n'Abapampe. Ikintu nakubwira ni uko kuri ubu ngubu Abapampe kabisa yongeye kuba isohoka kuri X Nation. Ushobora kunyarukiraho nimba warakunze filime Abapampe, ukagenda ukayireba, ndetse ndaza no kuba nkunyurizaho ahantu ushobora kuba wayireba. Ariko twigarukiye n'ubundi kuri The Forest, imwe muri filime navuga yuko zigiye gushimisha bamwe mu bakunzi ba sinema nyarwanda. Bamwe mwagiye musaba byinshi cyane kuba mwabona muri ino filime. Benshi mwagiye muhurizaho mukaba musaba Dr Nsabi ngo azaze muri ino filime, ngo abe yavura ngo abantu bamwe bagiye bakomerekera muri iriya shyamba rya Jigi Jaga. Izina kabisa ry'ishyamba navuga ko riteye ubwoba. Ni na filime iteye ubwoba. Bamwe nubwo bavuze bati ifite title iteye ubwoba, ariko ntago turi kubona ibikorwa biteye ubwoba nyine bigukanga kabisa, ukavuga ati ni Wrong Turn Rwanda, ni Wrong Turn kabisa. Reka nkubwire yuko bamwe basabaga Nsabe, bamwe bagasaba Mitsutso, abenshi bakagenda basaba Kiramani, ndetse ntibanatinye no kuba basaba Regisi. Ibyo ni ibitekerezo, ndetse nanavuga yuko ba boss b'ino filime The Forest baba babumva. Anytime mushobora kubona Nsabi, Misusu. Ni filime ikomeza, kuko ni imwe muri filime zizajya zigenda zikomeza hazamo abandi ba acteur bagiye batandukanye. Icyo nakubwira ni ukunyarukira kuri Soroba Films ugakora subscribe, ubundi nyamuneka ukajya ureba ino filime The Forest. Navuga yuko dusoje umwaka ariyo filime ikunzwe cyane. Niyo filime kabisa navuga yuko iciye agahigo, igasohoka bwa mbere igahita irebwa biteye ubwoba, ikarebwa ndetse ku rugero rurenze urwa filime zigezweho muri iki gihugu zirimo zirarebwamo. Nujya kureba My Heart urasanga iri hasi y'ino filime, nubwo wenda itari gusohoka buri munsi. Ndi kuvuga uburyo yaje kuba irebwa ku nshuro yayo ya mbere, simvuze gukundwa. Nuza kureba Bamenya series, nuza kureba Impanga, urasanga ino filime, nuza kureba Umuturanyi, uraza gusanga iyi filime ariyo irebwe cyane mu ntangiriro zayo. Ibyo ngibyo nta muntu n'umwe turi buze kuba tubisererezanyaho. Ngira ngo mwabibonye yuko ino filime irimo imyandikire myiza cyane. Ngira ngo mwaje kubona mubona Nyambo ashimutwa ku mukino wa mbere cyangwa se kuri episode ya mbere. Muri episode ya kabiri twaje kuba tubona umumama bakaba bamwita Alphonsine kabisa, umwe mu bagiteri navuga yuko bazagenda babashimisha muri ino filime. Yenda nyiriya nyamaswa ya Soroba nitaza kuba imurengana. Ari no ko mbanza kabisa kuba nkubaza utubazo ngira ni ese muri ino filime ya The Forest kabisa, imwe muri filime navuga yuko kabisa zije kuba zica impaka, ndakubaza: ese ni uwuhe mu acteur kabisa uri kubona uzawukorera umuti, ndetse watangiye no kubona kabisa ko ari kubikora neza, ndetse nitutaza kubona inyamaswa Soroba itari buze kuba imucishaho? Ese ni ikihe gitekerezo watanga kuri ino filime ya The Forest? Ngira ngo nk'uko mwabibonye ni filime. Bizagorana kuzaba ifite episode nyinshi, ariko ni ikihe gitekerezo watanga kugira ngo byibura bizakomeze ibe filime twareba cyane? Benshi bakibaza se iyi nyamaswa Soroba igamije iki, dore yuko mwaje kubona yuko hashimuswe umwana cyangwa se umwana yafashwe, inyamaswa ikaba aribwo izamuka. Ngira ngo ino filime izabaryohera. Uko muzajya mukomeza kugenda muyireba, niko muzagenda muryoherwa. Icyo nakubwira ni ukujya kuri Soroba Films ugakora subscribe. Uyu munsi nashakaga ko tugira tumwe mu tuntu tuganira. Mwasabye yuko haza mwajya mubona subtitle, bikabaryohera gusobanukirwa uko ino filime irebwa n'abantu benshi, irebwa n'abantu benshi bumva Icyongereza, bumva indimi zigiye zitandukanye, Igiswahire. Subtitle urumva yuko zikenewe. Benshi bakavuga ati: "Aba basirikare dukeneye kubabona yo bafite intwaro, nta musirikare ujya mu ishyamba nta ntwaro, ndetse iyi filime iteye ubwoba, niyo mpamvu dukeneye ibintu biteye ubwoba." Ngira ngo ibyo ni byinshi, ndetse bamwe bakifuza kubonamo Dr Nsabi, bakifuzamo kubonamo Mitsutsu, bakifuza kubonamo Kiramani. Icyo nakubwira ni uko kuba Kiramani akorana na Soroba, kuba Soroba akorana na Dr Nsabi, ntago bituma aza muri The Forest, kuko kuzamo ni amafaranga, keretse nimba we wifuza kuba wakwishyura cyangwa se mukaba mwatanga ubufasha bakaba babazanamo. Ariko ibyo ngibyo muzagenda mubibona. Icyo nabwira ni uko iyi filime izagenda ikuryohera uko izagenda isohoka umunsi ku munsi. Reka ngo mbifurize umwaka mushya muhire w'2024. Nanakubwira ngo soze umwaka wawe umeze fresh, umwaka w'2024. Reka ngushimire we tugenda tubana muri biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Kora subscribe. Ciao ciao.